Nongeye kubasuhuza abakunzi ba filime Urukundo rw'Inzitane, naha ikaze abashya kuri iyi channel Impanga TV. Mukore subscribe kugira ngo hatazajya hagira filime n'imwe ibacika cyangwa mukayibona imaze igihe kirekire isohotse. Reka tuvuge kuri episode twasoje ya 52. Twasize Darlene amenye ko Rugero amuca inyuma. Derek nawe akomeje kwizirika kuri Darlene, kandi abo twatangiranye iyi filime murabizi ko Derek ari we nyirabayazana wa byose biri kuba ku rugo rwa Darlene. Hari icyo namwe mwabivuzeho muri comment. Bamwe muri comment muti uwaduha umutima nk'uwa Darlene ukuntu yihangana, abandi muti Darlene ubundi yakwibaniye na Derek. Nanjye nkahita nibaza nti ese koko mubona Derek n'ukuntu akunda kwizirika ku bintu, mubona yabana na Darlene uba udashaka umuntu umutesha umutwe bigakunda? Nubwo abana ba Darlene bamukunda Derek, mumbwire muri comment. Ese Rugero we aramutse atandukanye na Darlene yaba ahate, cyane ko n'uriya mukobwa uri kumushuka utamukunze ahubwo ari uwo bamutumyeho? Mureke dushimire Gaju utarigeze uvuga iby'uriya mukecuru mama Rugero yamukoreye. Kubika ibanga ni ingenzi mu buzima mu gihe byakwangiza umuryango. Tujye tureba filime kandi tuniga. Tubashimiye ko mudukurikira kandi ibitekerezo byanyu ndakomeza kubyakira. Mukomeze munkorere subscribe kuri iyi channel kugira ngo na filime nshyashya tubagezaho mujye muhita muzibona mu ba mbere. Murakoze.